nguhaye ikaze nk'uko bisanzwe uri kumwe nanjye Emabure. Abantu benshi ku mbuga zitandukanye ku mbuga nkoranyambaga mwagiye mubona amafoto yagiye acaracara y'abana bari kwirukanka n'inkoko cyangwa se ababyeyi babo bari kubirukaho. Akenshi nyine abantu bakibaza se aya mafoto bigenda gute, aya mafoto ava hehe. Ariya mafoto rero hari abantu baba yakoze bifashishije ibyo bita AI cyangwa se artificial intelligence. Intelligence artificielle rero ni iki cyangwa se ubwenge karemano. Nkuvuga ngo mu magambo arambuye ubundi artificial intelligence ubu ni ubwenge karemano buba bwarakozwe n'abantu bukaba wenda bwashyirwa nko mu mashini runaka cyangwa se soft runaka zikaba zakora imirimo imwe n'imwe isaba ubwenge bwa muntu. Ngira ngo mwagiye mubona akenshi nk'amarobo atandukanye ubona azi ubwenge bwinshi, twavuga wenda nka Sophia, robo yitwa Sophia mwarayibonye, n'izindi robo zitandukanye cyangwa se n'andi ma systeme abatandukanye aba hari mu buzima busanzwe akoreshwa mu mirimo itandukanye. Icyo gihe rero akoresha ubu bwenge karemano bita AI buraba bwarakozwe n'abahanga mu ikoranabuhanga. Ngira ngo rero biri no mu bihangayikishije abantu cyangwa se n'abakozi ku murimo, kuko akenshi usanga nyine niba nk'imashini ifite AI n'urugero cyangwa se ikoresha artificial intelligence, hari nk'imirimo mu ruganda ari gukorwa n'abantu ijana, ushobora gusanga imashini ubu ngubu isigaye iyo mirimo iyikora yose, ugasanga wenda ikeneye nk'umuntu umwe cyangwa babiri bo kuyiprogramma, kuyikorera maintenance se yagize ibibazo. Urumva ko rero AI mu byukuri igenda nyine isimbura imirimo imwe n'imwe, ariko nyine tuba tugomba kujyana n'iterambere nta kundi byagenda. Ubu rero muri iyi video ndagira ngo mbereke uko twakora ariya mafoto twabonye dukoresheje AI, iyo bita image generator. Ama image generator ni ukuvuga ngo ni ama AI wandikamo text cyangwa se ibyo bita prompt, ukayihereza amagambo ikaba yagukorera ifoto bitewe n'amagambo wayihereje. Ama image creator ari hanze ni menshi, hari nagurishwa nyine bisaba subscription kugira ngo wishyure amafaranga ukore amashusho ameze neza nyine ziba zifite karite zo hejuru, ariko hari n'izo ubuntu ushobora gukoresha. Muri iyi video ngiye izo nkoresha nkunda gukoresha nkora amafoto atandukanye, ama image generator nkunda gukoresha nkoresha application ya CapCut, murayizi mwese, na application editing ikora ama video, nkakoresha n'indi website yitwa Bing. Ubwo rero muri izi image generator ebyiri ngiye kuba nakwereka uko wakora ariya mafoto nawe ukaba wayakoresha. Icyo nagushishikariza rero ni ukureba iyi video ukayirangiza, waba ugeze hano bwa mbere ugakora subscribe kugira ngo tujye tubana no mu zindi video nzajya ngushyiriraho buri munsi. Ubu rero tugiye kuba twarebera hamwe uko twakora ayo mafoto twifashishije AI. Turifashisha telefoni, ngewe ndi gukoresha Android, ndajya muri Play Store. Niba nshaka gukoresha CapCut, downloading application yitwa CapCut, ngira ngo mwese murayizi, dore nuko ibimeze, kuko ndi buyikoreshe. Hari n'indi yitwa Bing nayo njya nyikoresha, nayo ifite ikirango kimeze gutya. Ubwo rero ubwo tuzimaze kuzidownloadinga, reka duhera muri CapCut turebe. Tuzaza muri CapCut, numara kugera muri CapCut urabona ko hariho hano hejuru hari utuntu tutu tundi tuntu ifite. Uzaza hano
hano handitse ngo text to image uhakande kanda no kuri arrow none nurangiza urabona hano hari amagambo asanzwe arimo cyo twakita nka prompt cyase bimwe uri bwandike mu nyine bakaguhereza ifoto none uzaza nyine wandikemo amagambo nyine y'icyongereza urugero ndanandikemo more child who stole chicken people if stick ran after him to catch him in little Africa sinzi niba nabyanditse neza nyine ari cyongereza gikwiye ariko nuko nyine uzajya utekereza prompt ushaka ko ifoto iguhereza uyandike ubwo rero uzakanda hano handitse generate ko bari kubanza kudusaba ko tubanza tugashyiramo email cyangwa tukabihuza na TikTok ndabanza rero kambanze muze na TikTok nyihe autorisation kugira ngo tubashe gukora ari amafoto ubwo birangiye rero ndangije kubihuza murabona ko turaza hano nyine hamwe twa turi kwandikamo ubundi niturangiza dukande hano handitse generate tumara gukanda kuri generate turategereza urabona yuko ngira ngo wenda ntiya ntabwo yabishushanyije neza wenda wasanga ari prompt nishe ariko nyine urabona ko yagerageje kuba yabishushanya ifoto rero iyo ushaka kuyidownloadinga uyikoraho iyo uyikozeho ujya hano kuri save ukaba wayidownloadinga cyangwa se ukaba wajya hano kuri HD ukaba wakora iri high definition n'ibindi bitandukanye nuko rero uzajya ubigenza nuko uvuga ngo uzajya uza hano hano mwaka kazu wandikemo prompt icyo ushaka ko AI gukorera ubundi ikigushushanyiriza aha rero ni muri application ya CapCut reka noneho turebere muyo bita Bing uzaza muri Bing nuza muri Bing ukizamo muri Bing ukikoresha bwa mbere hanano baza kubira ngo banze ukereye account ubwo rongeye kubera nayo ikereye ngiye nako bari bubinsabe ariko wowe nugera mu muri Bing bwa mbere baza kubira ngo ukore account noneho urabona hano hari utuntu ifite hano hejuru uzaza ushake ahantu handitse ngo image creator no wan create image from words with AI uzahakanda rero nurangiza numara kwakanda uzabona hano ahantu baguha ushyiramo ya prompt yawe ibyo ushaka ko igushushanyiriza uzaza ubyandikemo urangiza numara kubyandikamo uzakora kuri create ubundi utegereza yuko Bing iguhereza amafoto yakoze bigendeye no kuri prompt wayihaye urabona yuko igerageje kubimpereza wenda kubera ziri furahari harije itagukorera ibintu neza wenda nkuko wabishakaga ari kurabona yose na amafoto igiye impereza nkaba nayakoresha iyo ushaka kuyidownloadinga rero ugira ubigenza ute uza hano
ujya ku ifoto warangiza ugakora hano kuri utu tudomo dutatu. Urabona hari ahantu handitse ngo download. Iyo ukoze kuri download, ifoto yawe iri downloadinga ukayisanga muri gallery nyine muri telefone yawe. Ubu ni ubwo buryo rero uri free ushobora gukoresha aya ma image creator ukaba wakora ari ya mafoto aba trending. Wowe icyo usabwa no kujya wandika prompt icyo ushaka kwandika, wenda hari igihe ushaka gusanga nyine byakugora kwandika prompt wenda nkanje ujye wifashisha Google Chrome, wenda ugende ushake Google Translator English to Kinyarwanda to English, none nurangiza ugende wandikemo prompt wenda hano iri mu Kinyarwanda, none nibitranslatinga ubikopie ubijyane hariya muri mu ma image creator ubashe kuba wakora ifoto. Izi rero ni image creator ngiye nkunda gukoresha iyo nshaka gukora ifoto runaka, ariko bitabujije ko hari n'izindi za nyina afite karite yo hejuru zitwa za Midjourney, zitwa za Firefly n'ayandi ma image creator nyine akorana na AI yo kuba yagukorera ifoto yo ku rwego rwo hejuru. Ndakeka rero umusobanukiwe uburyo mubi babigenza nyine bagakora ano mafoto, ubwo namwe muzajya mugenda muyakora bitewe na prompt y'amafoto mushaka. Ni ugeze hano bwa mbere rero ndagushishikariza nyine kuba wakora subscribe ukakora kuri notification bell kwika akantu kakazogera uyango ninjye nshyiraho video uzajye uyibona mu ba mbere, ubundi ukore no kuri share ubisangize inshuti zawe n'abandi bantu batandukanye kugira ngo tujye tubana buri munsi.